Amakipesha agomba kwiga gukora business mu bakini. Sibyo. Ekipe ntago ibyara. Ekipe ntago itera inda ngo ibyare ngo irere ngo igire nibikina. Na ha Rayon Sports ho kwicara barebe. Ese ndaba umugabo ukomera ku ijambo nange mpombe aya mezi atanu rwatubyaye muhombe n'amafaranga nyahombe nkasaga bari abasore mu Bugande buriya yayikoreye ihe management umuntu atakazi yarangiza akagaruka ko musido rien n'était urahera yuhana rwatubyaye abanyamahanga bavuye hari yabaraje bakikora ibyo bashaka ntugira icyo bakora rwatubyaye numwe mu bakinyi bari babayeho mu buzima busa nk'ubuhenze hano mu Rwanda numwe mu bakinyi bari bafite imodoka ya mbere ihenze icyakabiri numwe mu bantu bakodeshaga inzu ihenze yabaga mu buzima bumeze nk'abantu biburaye umukinnyi akarinda soka araho ngaho ngo banze kumutwara iyo ni business onanarinze soza amasezerano akajya muri Simba bakamuhabira bifaranga byose baramureza uraho ngaho gasigira na zero iyo ni business navuga ko ni affaire rwatubyaye Rayon Sports yabaye rwatubyaye akava mu ikipe atavuze mu buryo bwo kumugaragara nkuko ubuyobozi bubivuga akajya mu ikipe ya FC Scopi akayisubiramo ari mu myitozo muri Turukiya en terme professionnel rwatubyaye bya bintu yakoze yabitekerejeho ni ukudatekereza ko ubuyobozi bugomba kuba bwa faveur ni ikintu wabonye gute nk'umukuru wacu nsigaye nigengesera ngiye ndabifashe mu buryo bubiri uburyo bwa mbere niba rwatubyaye umwe mu bakinnyi bo bakadre dufite muri equipe nationale capitaine wa equipe populaire nka Rayon Sport azu uburyo yamwakiriye nuko yarameze ikamurwaza umwaka wose imuhemba akaba arasigaje amezi make ku mwaka we wa kabiri akifata akagenda kuri yabatazi aho yagiye nibiki byari byo byose ibyo ntago nshaka guca ku ruhande byaba ari ubuhemu byaba ari ubuhemu byaba ari kutagira umwuga byaba ari niki urwo ni uruhande rumwe urundi ruhande rwa kabiri ndumva ngowe n'ubwenge bwanjye bwo kumva ko rwatubyaye ku rwego rwe muzi yabikoze nta buryo nta muntu abwiye ntaki ntago ndimo shaka kubyumva ibyo rero bikangana ku kindi gice buri itangazamakuru hari ibyo tubona iyo tubajijwe tubwirwa ibyo abantu bashaka kutubwira ariko rwose ntitukirengagize ko cyane cyane muri football igice kinini muri football ari igice cy'ibyo tutabwirwa by'ibyo tutazi biba byabereye hanze ya rido ni munyemerero nawe muhe benefit of doubt yo kumva ko uburyo yagiye bikagenda gutyo cyane cyane ko bijya bibaho umuntu akabwirwa ko ari ukwisuzugura n'ibice abantu bagatukana ari ka fin de compte tukazamenya indire ya rite yuko wenda yarafite urushya rw'umuntu atari urw'ubuyobozi officiel ariko afite urushya rw'umuntu icyakabiri yari yizeye ko igihe naramukahiriwe hari umuntu bavuganye ko azamuvuganira bigakunda donc hari igice kiba gihishe gyewe gituma nshyira entre regiome kuvuga ngo oya sinshaka kuhinera gusa kuvuga ngo umukini yabaye yani professional ariko ku rundi ruhande administration y'amaclub yacu yo ku rwego rwo hejuru yunsanzwe mbizi kiri yani professional ahubwo no kurenza n'abakini yagira ngo ni ibintu byatunguye buri wese yaba abanyamakuru abafana ndetse n'abayobozi ba equipe ya Rayon Sports by'umwihariko ngira ngo yuganirie n'umunyamabanga ukaganira na president equipe ya Rayon Sports bakubwira ko nabo babibonye kuri social media za rwatubye Abdul posting amafoto arimo gukorana imyitozo na Scopi iri muri Turukiya so byabaye ngombwa ko tugerageza gucukumbura kugira ngo tumenye nyirizina ese byagenze gute Rayon Sports yakinye match ku itariki ya 28 n'ikipe ya Police cyo gihe Rayon Sports ivamo mu mikino y'irushanwa ry'intwari hanyuma rwatubyiye ku itariki ya 29 bukiye bwa ku wa mbere saa ine z'ijoro yurira indege mu buryo bw'ibanga ko natwe twabimenye nyuma aragenda ajya muri Turukiya amafoto ya yapostinze nyuma so rwatubyaye yagiye adaseze equipe Rayon Sports ariko mbere yuko agenda amakuru namenye nkesha abari hafi ya rwatubyaye nuko rwatubyaye mbere yaho yegereye ubuyobozi bwa equipe Rayon Sports abusaba ko bamuribera akagenda iyo kipe yembe kumu umushahara ariko itazamuha rukiritema cyane ko amakipe amwe namwe y'iburayi atanga sarere bakaguha menshi ariko ntibaguhe rukiritema rwatubyaye abibwira ubuyobozi bwa Rayon Sports ubuyobozi bumubwira ko mu mezi asigaranye agera kuri 56
hari icyo agomba gutanga kimwe na Ugero watanze 2020 mbere yo kurekeza mu gihugu cya Misiri. So icyabaye nuko rwatubyaye ubuyobozi bwamubwiye ko bidashoboka, rwatubyaye arabwira toke ngiye kugana na ekipe ninyemerera, nzababwira kandi nibidakunda ubwo muzagira ukundi mu bigenza. So afata icyemezo cyo kugenda atavuze, ngira ngo inkuru isohoka rwatubyaye yayisahamagara ubuyobozi bwa Rayon Sport, yabwandikiye message ayandikira secretary general Rayon Sport namenye Patrick, amubwira ko yagiye muri Turukiya yifuza ko bamuha release letter. Ese jamenyesha ubuyobozi bwa Rayon birumvikana ni president ndetse na DAF Adrien. So babiganiraho, nyuma kubiganiraho bamubwira ko hari amafaranga agomba kwishyura ikipe ya Rayon Sport, natayishyura ubwo batazamuha release letter. So ku munsi wejo nabwo hashize yongeye guhamagara ubuyobozi bwa Rayon Sport ababwira ngo nta mafaranga ari ya recruitment mumfashe nk'ababyeyi. So amakuru nkesha president wa Rayon Sport twivuganiye mu gitondo yambwiye ko rwatubyaye natagaruka bo batiteguye ko bamurekura kubera ko yataye akazi, bamufata nk'umuntu wataye akazi. Uko mbizi hari umukinnyi umwe wari ubiziho nawe yanze kubivuga, rwatubyaye ashobora no kuba yaravuye mu kibuga, yavuye mu kibuga yavunitse anarira, ariko wabaza ukumva abaganga baravuga ko byoroshye bamuha icyumweru, ariko umutoza wakavuga ngo ejo nzamureba, ejo ntiyaze, ejo mundi nzamureba, kumva wenda ko ari kwivuza ahita hazamo na matche. Ariko we yarabizi, hari bamwe yari yarabibwiye ko ashaka kugenda, ariko Rayon Sport yaramwangiye kubera ko yari ifite amaofure y'abakinnyi benshi kuri rwatubyaye, bakaba bati turatakaza kapiteni Ngendahimana ejo bundi yacomokotse akaboko, turaba dusigaranye bande na Mitima, nawe yari afite ofure muri Oman ariko aza kuyanga abona amafaranga aramwe na hano, nubwo yari isumbuyeho gato yari ko ari kimwe na hano. We rero yari yarabipanze ko azagenda akabibona ko Rayon Sport itazamurekura, nk'uko n'ubu ngubu bamuhire Kevin baruvumbu babonye ofure, ariko Rayon Sport ikabereka ko ntaho yabisigaye. Icyo gihe rero kiba gisigaye no kureba ikipe n'ibitari bunyemerere, ndaza nkine mbahima nka Ogera cyangwa ndabatoroka. Ekipe se yo ikiba gisigaye, uyu muntu uko yatunaniye turakomeza tuvugane gutyo. Icyo rero nicyo cyananiranye cyo kuvugana umukinnyi atinya ekipe, hanyuma na ekipe nayo iramukanira aragenda aravuga ati kama mbaya mbaye uko bizagenda. Mbona yaratekereje ko byanze bikunze Rayon Sport mu masezerano yarayisigaraniye mu mezi makeya ibyo azayibwira bazagera aho bakumvikana, mbona ari cyo yatekereje aravuga ati reka ngende. Ni ikibazo kiriho ubu ngubu kuko ubufite ikipe ubizi utizeye abakinnyi bayo bose, kuva ku mubenchere nka Patrick ureba agiye muri Espagne, ukajya kuri Arsene waruzamutse ejo bundi ukumva baramushaka, ukajya kuri ba umukinnyi wese muri iyi minsi niba ari aba agent bateye imbere ujya kumva ukumva aragiye ubizi neza ko atari n'umuhanga. Noneho umukinnyi nka rwatubyaye warugarutse muri form wabaye ni burayi, we yarabirebye ntavuga ngo aratoroka, ariko atoroka asa nko kwirezereva avuga ati Rayon Sport ni nanyangira, ndabizi tuzumvikana, nitunanumvikana nzagumayo. Niko mbibona nkurikije nibyo yagiye akora mbere, wafashe umwanzuro agatoroka mbere, wafashe umwanzuro agasezera ku mupira avuye muri APR agiye kujya muri Rayon Sport bikamukoroga, agafata umwanzuro akareka umupira umwaka, uwo nta kindi ntacyo atakora cyo kuvuga ngo ekipe ndayiretse niyo yanyanga ndagiye nitanampa itisi nzabireka. Nge niko mbona ngerageje kwinjira muri situation arimo kugeza amagingo yangaye. Yabandikiye amaze kugerayo ababwira ati hari imishinga mbugomba kurangiza hanga, ariko yandikira ubuyobozi buti ndashaka ko dusesa amasezerano, nta mafaranga ikipe iratanga mumfashe nk'ababyeyi, biraza kuza mu buryo bwa kibyeyi Rayon Sport imworohereze cyangwa n'undi Rayon Sport irakomeza itsimbarare kuri kapiteni wayikoreye ubuhemu. Ibyo rwatubyaye yagiyemo biramwongora, ubwo reka ntekereze bagomba guhurira kuri business, ibintu by'amarangamutima ngo ya kibyeyi na cyana ibyo ngibyo, umugabo w'imyaka 27 umufuta ubaraho international urazana ibintu by'amarangamutima abyo ntaho bihuriye. On the other hand ibyo aribyo byose ibyo agiye gukorera ntago ntagara amabuye, ni amafaranga bagira aho bahurira hanterime y'amafaranga. Ubwe ashobora kwigura kontra ye cyo kiremewe, igihe arasigaje ashobora kukigura ku bwumvikane na Rayon Sport, abashobora kugira niba hari ibyo bamugombaga kuri kontra n'ibiki byo byose bakaza kubyumvikana, nta nyungu yo kumubuza kamemu yo kugira ngo adatera imbere. Nanone nuvuga ngo
simuhaye release leta ntaze ngagukinire nawe ntiyikinire ntiyitejeje imbere nta nagutejeje imbere ibyo se muri mwese ninde wunguka nge mbona babirebera mu buryo bwa business Rayon Sports ikareba inyungu zayo n'abakunzi bayo ikazifunga uriya nawe ugiye kurengera inyungu ze akagira ibyo yigomwa byanze bikunze kandi ni antereme y'amafaranga iby'amaranga mutima bijye ku ruhande gira ngo sibwo bwa mbere bibaye Rwatubyi yasinya bwa mbere muri Rayon Sports avuye muri PR yigeze kubikora nabwo basa nk'ucumotsa aragenda hanini benshi bagakomoza bakabikomoza bavuga ko ahanini yatinyaga ubuyobozi bwa ekipe yaravuyemo ndavuga EPR so nyuma za kugaruka buno bwa kabira bikoze kubikora ntekereza ko ari uguhangana kubera ko bamakuru hari nuko Rayon Sports bafite amameza biri imishahara ibafite ukwezi kwa mbere n'ukwezi kwa kabiri kwezi kwa kabiri nibwo kukirangira so nta rukirite Rayon Sports ari murimo nta bindi bibazo byari bihari so ntekereza ko Rwatubyi yabikoze wenda tekereza ko ubuyobozi bwa Rayon Sports bushobora kumworohereza akaba yagenda fofura ariko ikigaragara cyo ni imyitwarire umuntu atashima umuntu wese yanenga ntekereza ko n'abakinnyi bandi babyumva ntekereza ko ibintu ari ibya mbere byo mu myaka yo hambere twabyumvaga za 80 za 95 97 umuntu yakinaga match uyu munsi ejo akajya gukina goma ariko uyu munsi siko bimeze uyu munsi bisaba amategeko nubwo uwe ku giti cyakumvikana n'iyi ekipe kamusinjije ariko kugira ngo ahabwe ibyangombwa bizanyura muri Rayon Sports binyuze muri federation bitransfere muri Macedonia so biragoranye ntibishoboka ntekereza ko atari byiza kumukinnyi Rwatubyi yajya kureba ibyo ngibyo yavuga ati Rayon Sports hari amafaranga itakwanga kandi koko nibyo hari ikipe ya hano mu Rwanda so ibyo nkeya zakwihagararaho nk'imwe ikaba yakwanga nk'ibihumbi ijana kubera iki gukeneyo ibona imbere yayo nta no kwica ku Rwanda ni nka APR ishobora kubyanga bari kuyiha nk'ibihumbi ijana na 50 ariko aya ma ekipe yandi kuvuga ngo irimana umukinnyi bari buyiha ijana umenya na perezida wayo yamutanga ntabwo yamwimana Rwatubyi nawe kureba gutyo ntabwo ari umukinnyi uvuga ngo reka ndangize iyi season ibindi bizaba biza oya arimo arabara icyo agiye kuganya icyo agiye kubona bose rero bafite intege nkeya mu bukene naha Rayon Sports ho kwicara barebe ese ndaba umugabo ukomera ku ijambo nange mpombe aya mezi atanu Rwatubyi muhombe n'amafaranga nyahombe nkuko byagenze kuri Blaise aho kuri Blaise urumva hajemo no guhangana hagati ya Rayon Sports na APR bakeba baravuga ati amafaranga nimo yajyane nawe dushaka baba kumurengera APR ntiyayatanga ari Rayon Sports irahomba ari APR ihomba umukinnyi na Blaise yaje guhomba muri makeya cyangwa se kureba reka tumuryemo make agende dusafaringe n'ubundi dushobora kumwangira ntaze tugahomba amafaranga tugahomba nawe hari ikibazo cy'abakinnyi barimo bagenda cyane nakomojeho baba bashoboye baba badashoboye ubona cyugarije umupira cyane cyane mu mayikipe akenye ntabwo byaba kuri Mamelodi ariko amayikipe menshi yo muri Afurika yatashyizemo amafaranga menshi bibabaho Elia Meshak muzi uko yagiye bo bashaka kumujyana mu Bubiligi nta amafaranga bamuhaga menshi kwari ukugenda bamuzamura n'ubufatanye bafitanye na Standard de Liège we aratoroka ahita yidekarara nk'impunzi ajya mu Busuwisi ariko biza kurangira kinnye nk'impunzi mu Busuwisi FIFA nyuma iza guca amafaranga Young Boys Elia Meshak bageraho baramurekurira aragaruka noneho nta kitwa impunzi yagarutse gukina murabizi imyaka yamaze adakina Ben Marang ku kipe nk'amaze ni ibintu biriho kandi simbona ahantu turi buze kubihongera mu gihe tugikennye hari amafaranga menshi ari mu Barabu ari iburayi ari hehe biragoye cyane ikipe izagira amahirwe izajya ibona umukinnyi wubaha kontaro ntagende babinyuzaho ngaho basabe ariko mu gihe yivumbuye gutya nawe ntekereza ko atari byiza kuko ejo nejo bundi ashobora kuzagaruka mu Rwanda warashwanye na APR kuriya yakureze ubushwanye na Rayon Sports kuriya nugaruka mu Rwanda bizagenda gute bazagufata nk'umuntu uri yenseriye ariko azaba yagiye icyo ni ikibazo rero dufite gikomeye abakinnyi sinzi uko abantu bazagikemura kugira ngo amayikipe azajye abafite abakinnyi avuge ngo mfite umukinnyi ndabiza zarangiza amasezerano abakinnyi b'u Rwanda kuri iyo ngingo bigehe iki bigireho iki abayobozi bigehe iki kuri iyo ngingo kubijyanye n'uburyo bafata abakinnyi kwa igihe abaho koze mediate akaza koze renten ni iki kigomba kuba hagati y'ubuyobozi n'abakinnyi kugira ngo ibi nk'ibi bitagaragara kenshi kuko ntabwo ari ubwa mbere bigaragaye bakipesha ngomba kwiga gukora business mu bakinnyi sibyo ekipe ntago ibyara
ikipe ntago itera inda ngo ibyare ngo irere ngo igire n'ibikina donc ni abandi bo muri academy abafite ababyeyi bamubyaye n'ibiki byari byo byose mwagize aho muhurira buri gihe mugakora amasezerano iteka abungura iteka abungura ndaguha urugero kumbwira umukinnyi ngo nka Bedi Picchu bavuye muri Kiyovu irinzi isenyuka uyu munsi ne ekipi ikennya yabuze amafaranga n'iki wari ufite abakinnyi b'abastari turababina baba ninde ni ba Babika ba mu Nyagabo ugira muri Turuzi ubu ngubu ugumana umukinnyi akarinda asohoka ari aho ngaho ngo ubanze kumutwara iyo ni business ona narinze soza amasezerano akajya muri Simba bakamuhabira bifaranga byose baramureza uraho ngaho gasigira na zero iyo ni business rwatubyarinda agera ku mezi ya 56 y'intuze wapfumyukana ukakona umugiraho n'andatandatu akaba umwaka yagenda mukagira ibyo mwumvikana amakipe yacu ntagaze gukora business muri ubwo buryo amakipe rero nayo yarabonye kubaca amazi icyo ni kimwe kurande rwa Rayon Sports byo habayemo n'ibintu byinshi byatuma n'abakinnyi bayirunguruka ngo urugero nkasaga yabari abasore mu Bugande buriya yayikoreye ihe management umuntu atakazi yarangiza akagaruka ko musido rien ubwo se urahera yuhana rwatubyaye abanyamahanga bavuye hariya baraje bakikora ibyo bashaka ntugira icyo bakora urahera he ureba rwatubyaye mu maso ni miss management nta discipline nta conduite nta shyida n'abakuruhande rwa bakwirebaho bakwirebaho abakinnyi bacu bakanukana professionalism iko gasanzwe kariho gahari ariko se buriya abayobozi bari professional utekereza ko batabitoza abakinnyi erega nibo babayobora ariko umukinnyi nawe yakurungurutse akabona ko namwe muri ya ni professional wazabani professional times 2 or 10 that's what's happening oya so kugambana sinabyita kugambana wenda sinzi niba bifitanye isano nuko ariko bivuga ko rwatubyeye numwe mu bakinnyi bari babayeho mu buzima busa nk'ubuhenze hano mu Rwanda numwe mu bakinnyi bari bafite imodoka ya mbere ihenze icya kabiri numwe mu bantu bakodeshaga inzu ihenze yabaga mu buzima bumeze nk'abantu biburayi cyane ko yigeze kuhanyura so ikindi cyamuvanze mu mutwe shkupi batandukana nayo yari yageze ikibazo kimvune baramubwira ngo nuzakira ugakina ugasubira mu bihe byawe uzagaruke kubera ko tubona urumukinnyi mwiza so ntekereza ko ari bimwe mu bintu byatumye rwatubye Abdul afata icyemezo nk'icyo ngicyo baragenda ariko si ukwigomeka cyangwa se kugambana Rayon Sports ntekereza ko birashoboka ko akiri muto mu bitekerezo cyangwa yabuze abajyanama ariko icyemezo yafashe ubwe ntekereza ko kigayitse Rayon Sports yamwimye ITC ntabwo yakina no muri Shikupi mu gihe yaba adakina muri Shikupi simbona ukuntu Amavubi ya muhamagara umuntu waturotse club nibura yakaba adakina birumvikana iyo zone ingaruka ariko mu gihe Rayon Sports iri kuri ITC muri Shikupi akina simbona impamvu nanone atahamagara kuko icyo gihe Rayon Sports muri kuri ITC nuko baba bumvikanye marigre uburyo yagiyemo hari abantu bavuga ngo rwatubye hari abamushutse batekereza ko Rayon Sports izatinye kagera ika mu ITC biganatuma nawe abeshya cyangwa se asa nk'ushyira ku kagozi ikipe ya FC Shikupi ngo wenda bizaza ntibizaze rwatubye ni umuntu washukwa imbaraga z'amafaranga n'ubukene buri mu mupira wacu nubwo yahembwaga meza ariko umukinnyi wakinnye muri Major League Soccer yakinnye i Burayi kongera kumubwira ko asubiyeyo nawe abibona ko yagarutse muri forum ko yatangiye akiva mu mvune siko yarameze ubu ngubu hari ahantu abafana ba Rayon Sports bigeze gusaba ko yajya kuri bench ariko ubu ngubu barahangayitse ko yagiye ibyo rero byamushuka nta nubwo ari we wenyine ni ikibazo kiriho amakipe agomba kwicara abizi ko muri squad bafite isaha ni isaha umukinnyi wari buze kumugereka niko byagenze kuri SNU hari ivumbura aragenda bamubwira muri Iraq naho biza ku asanga ibyo bamubwiraga sibyo mu gihe barimo bamushakira ibyangombwa ba muri buru baba barongeye baramuhamagaye ariko mu Rwanda Rayon Sports yarashyizemo muri rizi leta ko nahindi ikipe yakinira mu Rwanda agora Rayon Sports ntibakomezanya na muri Iraq ntiyajyayo kubera yari akeneye amafaranga yari amaze kuyatekereza nawe Jerabara niko byabanje kugenda kuri Al Hilal Bengazi niko byabanje kugenda bamushimye agaruka yumva ko amafaranga yose yayarye ntiyumva uburyo burya gusinya biroroha ariko yibakubwiye ngo wasinye amasezerano natwe turarya amaya ngaya ntabwo utekereza amafaranga ikipe yaguhaye ahubwo uhita wumva wowe wayarya yose nawe barashwana kwivumbura kuriya nako kari karimo nubwo n'abandi bakinnyi b'Abagande nabo babigendeyemo ibi rero ama ekipe ni ahame hamwe abyitegure bizaba umukinnyi agende mbere
Rwatubyaye yagize amahirwe ikipe imwohereza invitation iranamutegera rwihishwa undi wenda ashobora kuzitegera nawe rwatubyaye nuko yabaye iburayi ejo tuzabona nabandi bagenda bajye mu mateme batoroke bashaka ikipe nyuma turimo turabona abasezera bakigira akigira za Canada kogosha ibyo rero amakipe abyitegura rwose biraza kuko urebye amakipe menshi muri uku kwa mbere baragenda ejo bundi muri muhazi naho uyu murundi ni Jean de yaragiye kugenda nuko bakererwe gutanga ibyangombwa ntuzagira ngo umusaruro yari yatangaga ni wazatanga byapfuye gutyo na ni amakipe nabyitegura rwose bigiye kubaho cyane kuko abagenti barimo baragenda cyane za batamuhaye release letter Rayon Sport iramujyana muri TAS iramurega cyangwa irareka amasezerano y'amezi 6 tarangire ni uwo mushara ntiwumuhe ukuri guhari amakuru nkesha ubuyobozi bwa Rayon nagerageje kubaza president yambwiye ko ku ruhande rw'ubuyobozi bwa equipe Rayon Sport rwatubyaye naramukataje cyane ko yabibabwiye yabahaye message arababwira ngo nimutanyemerera ntabwo nzagaruka ubuyobozi bwafashe icyemezo kivuga ngo natagaruka baramufata nk'umuntu wataye akazi nubwo kontra izarangira mu kwezi kwa gatanu kwa gatandatu champion irimo kurangira mu gihe cyose rwatubyaye yabatagarutse ngo asoze igihe cye bazamurega n'ubundi still ku ruhande rwa equipe Rayon Sport kugira ngo yishyure ya mezi yaramaze muri equipe Rayon Sport mu gihe atazishyura ya mezi n'ubundi still bizakomeza kumugonga bivuze ngo uko byagenda kose kugira ngo rwatubyaye Rayon Sport murekure hari icyo agomba equipe Rayon Sport